Hanyuma rero reka tugire gutya. Peace, peace, peace. Peace. Okay. Turakwakira rero hano muri Stiza za Radio Ikizere. Amakuru yawe? Amakuru ni meza cyane. Agira mikoro neza. Yeah. Umeze neza cyane? Yeah. Umeze neza. Aha nahe? Ya. Aha ngaha ni iwacu. Aha ni mu rugo. Yeah. Okay, natwe rero dukunda badusura, kabisa. Niyo mpamvu natwe tubwira duti turwaye ikaze. Hanyuma rero dusuye mu buhe buryo? Ya, mbasuye mu buryo bwo kugira ngo mbwire abanyarwanda ko bungutse undi muntu mushyashya newcomer muri industry nyarwanda. Ya. Umunyukama muri industry muzika nyarwanda. Hanyuma rero dukubite kapera twumve ibintu twumve ko kuri umuhanzi kandi nako tuba twakiriye birumvikana ugomba kuduha ku mazimano ibyo tuzaniye. Yeah, right. Yeah, okay. Just on me benko Muma humbes y'urukundo nasogonje ubu ndatuje kurusha mariyo n'abazabaho amulaki ujyahe amulaki nananana mu mahumbezi y'urukundo nasogonje ubu ndatuje kurusha mariyo n'abazabaho amulaki oh yeah, I'm lucky, na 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 na. Yeah. Ya beko ati I'm lucky. Haha, urumunyamahirwe. Yeah, of course. Atubwire uburyo rero urumunyamahirwe. Ya, urumunyamahirwe. Vai isonge. Iyo mba ntabwo ari njye bivugaga ariko navugiraga murabizi y'umuhanzi yavugira abantu yamwishe vuba dutambutse ubutumwa ariko bawufiteho bugenewe juste ntabwo ari njye bivugaga ariko nakomaga kuri buri muntu wese wumva ko uri umunyamahirwe nabwiraga wa muntu ufite kope cyangwa se kopine bemeranywe ariko bakaba urabizi iyo uri mu rukundo ushobora kuba warahuye n'umwana uvuga uti se imana twahuza cyangwa se ni gute ari kumwe nanjye kandi harimo abantu bafite ikwasha cyangwa se pinda niyo mpamvu ndetse mvuga nti nshobora kuba navugira abantu nk'abo ngabo bashobora kuba batekereza gutyo ko bashobora kuba batahuza n'abo bantu bameze gutyo kandi nyine ibyo bitewe n'uko biyumva ahubwo ni rero umurabo uri umunyamahirwe kuba uri kumwe n'uwo muntu ya kandi na ba bandi batekereza ko utabigeraho ukabwira uti ya ndi umunyamahirwe ya niyo mpamvu iyo ndirimbo ya nimwe bifuriza kugira ngo bamenye ko ari abanyamahirwe ya nicyo dushaka kuvuga. Okay, beko igitekerezo cyo guhimba ino ndirimbo ati iti amu alaki cyangwa se ngo ndi umunyamahirwe cyavuye he? Ya nk'uko wenda mbivuga abahanzi tuvugira ba bantu badashobora kuba babasha gutambutsa bwa butumwa kugira ngo bugere ku bantu bose ariko iyo nsohoye like indirimbo nk'iyo ngiyo ikora kuri wa muntu wese wumva ko ashobora kuba yakumva ko atari umunyamahirwe cyangwa se kuri wa muntu ushobora kuba yavuga ati uriya mwana ni gute ushobora kuba wa mupofoka like ni gute mushobora kuba mwahuza ariko mbivuga bitewe n'uko wenda akubona uwo muntu akavuga ati ntabwo mushobora kuba mwahuza ariko nawe ukavuga uti like nanjye ndi umunyamahirwe kuba turi kumwe just now niyo mpamvu rero uwo muntu mbagira ngo nawe mwumvishe yuko aho hantu kuba yicaye kuri iyo post like kuba ari kuri iyo top aba icyo gihe aba ari kuri top like niyo mpamvu rero mba ngira ngo mubwire ni nawe wabikora man bro wabikora bro cyangwa se sisi nawe wabikora like niyo mpamvu iyo ndirimbo I'm lucky nicyo gitekerezo cyavuye birumvikana ko waremeye abantu benshi bazajya bayitura abakunzi babo babwira ati kabisa turi abanyamahirwe bitewe n'uburyo bagenda babereka urukundo hanyuma bikoreka indirimbo ya tubanze tuyizamure twumve ubutumwa bugiye bukubiyemo nyuma yayo ndagenda nkubaza byinshi nanone bijyanye n'indirimbo yayo ndetse yewe no ku buzima bwawe
bwawe burusanzwe indirimbo yitwa ngo I'm Lucky by Justin Beko reka twayumva mu kanya gato turakomeza tuganira nawe nababwiye ko tubafitiye byinshi cyane turi kumwe na Umutangwa wa Financial Limited bagira ati hano tubafitiye serivisi zo kubitsa ndetse no kuguza turi kumwe na Isange Ngoma Sacco turi kumwe na Better for You bagira ati tubafitiye ibiribwa bikoze mu ifari namwe imigati amacapati arimo ibintu bigiye bitandukanye hanyuma rero turi kumwe na WhatsApp Shop nayo bagira ati tubafitiye amatelefoni meza cyane yayandi agezweho reka twumve indirimbo I'm Lucky mu kanya gatunze dukomeze ikiganiro cyacu ikiganiro cyitwa My Saturday Show njye nitwa Innocent bimenye success Uri kumva umuziki mwiza Yego umuziki mwiza hamwe na radio ikize You are listening to Ikize Radio the best radio Inseko yawe nziza Umubiri wawe mwiza Reka mbikoreho Uri kumva umuziki mwiza Yego umuziki mwiza hamwe na radio ikize Ibitekerezo byanjye ni wowe gusa Most of my Urukundo ni njye wajye ni we Baby give it to me Indahiro kukwereka itandukaniro cy'abasore Ese iyo trip cyangwa se ipindari nini Nzagukunda Nzagutetesha Nzagutondesha Inshingano zanjye Kumba umbese Y'urukundo nasukunje Ubu ndatuje kurusha bari utabasaba I'm lucky I'm lucky Umba umbese Y'urukundo nasukunje Ubu ndatuje kurusha bari utabasaba I'm lucky I'm lucky You are listening to it is a radio The best radio Best radio Kandi hari amukom siyumbami Abuhansa miyuno Nibize saga kwezi gukora igikwe nka miliyoni ya Indahiro no kukwereka itandukaniro cy'abasore Ese iyo trip cyangwa se ipindari nini Nzagukunda Nzagutetesha Nzagutondesha Inshingano zanjye Umba umbese Y'urukundo nasukunje Ubu ndatuje kurusha bari utabasaba I'm lucky I'm lucky Umba umbese Y'urukundo nasukunje You are listening to Ikize Radio, the best radio, best radio. I'm lucky. You are the one, babe. Now I'm the one, yeah. You are the one, babe. Now I'm the one, yeah. Nzagukunda Nzagutetesha Nzagutondesha Nk'inshingano zanjye mu mahumbezi Y'urukundo nasogonje Ubu ndatuje kurusha bari unabasaba I'm lucky Oh yeah I'm lucky Na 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 Y'urukundo nasogonje Ubu ndatuje kurunsa mariyo ndabasaba I'm lucky
lucky, oh yeah, I'm unlucky, na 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 na. Wow, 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 ati abu lucky. Indirimbo ya Justin Beko, ati kabisa ndi umunyama hirwe. Justin Beko, indirimbo ni nde wayitunganyije? Ya, indirimbo yatunganyijwe hano. By the way, nakunze ko ntanga twe dusigaye dufite twategeza ko imiziki itunganyirizwa mu mujyi wa Kigali gusa, ariko bo hano iwacu nawe twari aba pro kandi bashoboye kandi ntekereza ko mu pro yakoze indirimbo nziza yitwa Producer Alpha. Ndamushimira cyane ko yankoreye indirimbo kabisa. Ndamushimira cyane ahari hose, ibyo byumve ko mushimira cyane ko yankoreye track. Tukiri kuri Producer Alpha mu mujyi wa Huye, tuhafite ba producer benshi cyane. Ni mpamvu ni iye karite cyangwa se ni uwe mwimerere wabonye kuri Alpha Pro, ku buryo uvuga uti ngiye fashe icyemezo ngiye muri Alpha Touch gukoresha iyo indirimbo, ni iye karite cyangwa se umwimerere wari wamenye kuri Producer Alpha? Yeah, alright. Producer Alpha numvise nagiye numva ibikorwa bye, numva pro kabisa ushoboye. Yari mpamvu nagiye nafashe yihuse kugira ngo nanjye mugane kugira ngo atunganyirize ingoma. Yeah, kandi numvise track akora numva kabisa zinkoza, ndavuga nti mu pro kabisa arabyumva kandi fresh kandi ntabwo nibeshywe benda kose. Mu rugendo rwa muzika utangije, niye target ufite cyangwa se niye vision ufite, ni cyo cyerekezo ufite mu muziki wawe? Hari aho nigeze guca kuri stations na ubwo bambaza ikibazo nk'icyo ngicyo, gusa nabwo nasubije ko magambo make navuze ko hanze hakomeye cyane, utegereje hanze ubona track irasohoka day to day, time to time, even na second to second the track irasohoka. Gusa by the way, nanjye ntabwo nzasubira inyuma, intambwe nateye ntabwo mfite, nta tagiti mfite gusubira inyuma, intambwe nateye ndumva nshaka kuguma yo, ahubwo nkongera nkatambuka kugira ngo nsubire inyuma cyangwa se mbe naguma aho ikirenge nagishinze. Niye ntwaro ufite ugiye kurwanisha muri runo ruganda rwa muzika rutoroshye, ko tubizi ko hari abahanzi benshi bazamuka ariko tukabona ko mu ruganda barimo, ariko igihe kikagira kubona nta produit bari kongera gusohora ukabona bahise bahagarara, wowe niye ntwaro ufite? Ni iki witwaje? Ni izihe ingredient ufite cyangwa se ingredient ni ibintu wenda bikoreshwa gukora product runaka? We ni iki ufite uje kuha societe? Ni iki odiyasi cyo kuya ku buryo bazagumya barya ku muziki wawe, bazagumya bumva umuziki wawe, n'uhituye ugenda ngo uhituhera nk'uko bamwe bigenda? Nkuko mbikubwiye, tageti yanjye ntabwo ari iyo kuvuga ngo naje nteri ikirenge cyangwa se ndebe ukuntu ikibuga kimeze then ngende stripping. No, gahunda mfite cyangwa se tageti mfite ni iyo kugumayo kandi nkagenda mbifashijwemo n'abafana banjye n'abakunzi banjye bose, nkarizinga nkakora ibyo abakunzi banjye bakunda, ibyo bansaba kandi nkaba ari ibyo nkora, kandi nanjye n'undi bategurira ibyo bazakunda kandi neza ko bazabikunda. Ino ndirimbo yamaze gusohoka uko biri kose, hari abantu bagiye bayumva, umva ari ibiki bagiye bishimiramo muri ino ndirimbo, ku buryo bavuga uti ibi bintu cyangwa se iki kintu nakoze mu ndirimbo ni cyiza, ahubwo ngiye gushyiramo imbaraga, nyipromoti cyangwa se nkore promotion yacyo, mbese kibe nk'ikintu ngiye kugenderaho mu muziki wanjye. Ni icyumvise bashima mu ndirimbo yawe? Nta muntu muri iminsi muri terime yacu y'urubyiruko turavuga ngo kwikina ntabwo ari sawa, ariko by the way ntabwo njye mbizi neza, ariko cyangwa se gusa ntekereza ko nyine ari abafana kandi bambera aho ndari. Gusa bambwiye ko iyi track nayikoze neza, barambwira bati komereza aho raisinga, dukeneye izindi track. So nanabasezeranye ko rwose buri minsi ndi kubategurira indi track nshyashya. Icyo mbasaba ni ukuba staying, bakomeze bakurikirane ibihangano bya Justin Beko. Ndabasaba ko gukomeza kunkurikira, nzi neza ko kabisa
my god zineza ko bagiye gukomeza kwishima no kurenza uko bishimye ubu ngoho. Yeah. Okay, biko dusanga tugana ku musozo kugira ngo tukomeze n'izindi gahunda za radio Icyizere muri icyo kigano my Saturday show. Abantu cyangwa se abakunzi bawe bashatse kuba bashatse ibihangano byawe ino ndirimba mu Lucky ndetse n'indi uzagenda usohora babibona mu buryo. Social media nkoresha Facebook, nkoresha mfite channel kuri YouTube aho se bahanshakira, mfite na IG cyangwa se Instagram aho se n'ahantu wajya basanga ibihangano byanjye. So kuri Facebook ni Jerison Binko, kuri YouTube channel yanjye yitwa Binko, kishyiramo Espace Jerison, umubare 11 bifatanye na Jerison yego. Yaho ni YouTube channel yanjye, kuri IG naho ni Jerison Binko yego. Yaho se hari ibihangano byanjye. Okay, hanyuma ni iki wabwira abakunzi bawe, ni iki wabasaba mu bijyanye n'umuziki wawe, ubufasha cyangwa se wenda inyunganizi mu bitekerezo, ni iki wabasaba? Urakoze cyane. Icyo nasaba abakunzi banjye, gukomeza gukurikira ibikorwa byanjye no gukomeza bakankurikira, bakamfasha kuko aho ngeze ahangaha nibo bagiye batahaba, ntabwo mba ngeze ahangaha, aho ngeze ndabibashimira cyane kandi bakomeze bambe hafi. Icyo nabasaba, nanjye ndabasezeranye ko ngiye kuba A1, bitegure imizigo myinshi cyane mu minsi imbere. Ino ndirimbo yawe ndashaka ngo uyiririmbemo n'ijwi ryawe, reka tugire gutya turehe twagiye. Inseko yawe nziza n'umubiri wawe mwiza, reka mbikoreho ibitekerezo byanjye ni wowe gusa, urukundo mwinje rwagenewe, baby give it to me, baby give it to me, indahiro no kukwereka itandukaniro ry'abasore si trip cyangwa se ipindari nini, nzagukunda nzagutetesha nzagutonesha nk'inshingano zanjye mu mahumbezi y'urukundo nasogonje, ubu ndatuje kurusha abariyo nk'abasaba bo I'm lucky, oh yeah, I'm lucky, na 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 mu mahumbezi y'urukundo nasogonje, ubu ndatuje kurusha abariyo nk'abasaba bo I'm lucky, oh yeah, I'm lucky, na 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 na. Okay, ati Lucky by Jerison Binko. Reka tumushimire Jerison Binko kuba yitabiriye ikiganiro cyacu my Saturday show. Ni ikiganiro mushobora gukurikira kuri YouTube, handika mu Success Official 250 ndetse no kuri Instagram Success Official 250 ndetse no kuri Facebook Success Official 250 ndetse ushobora no kujya kuri WhatsApp 0788911054. Radio ni Radio Icyizere. Hanyuma rero turi kumwe na Isange Ngoma Sacco iri babwira ati services zo kubitsa no kuguza n'andi wazikura usibye hano muri Isange Ngoma Sacco. Turi kumwe na Umutangwa Financial Limited nayo ibabwira iti serivisi no kuzo kwitsa no kuguza nazo handi wazisanga usibye hano. Turi kumwe na Beta 4G ibabwira iti kabisa ibiribwa bikoze mu ifarini harimo imigati myiza cyane, chapati ndetse n'ibindi bitandukanye. Turi kumwe na WhatsApp Shop ibabwira iti tubafite amatelefoni meza cyane ajyanye n'igihe y'aba smartphone cyangwa se shortphone ndetse na shortphone zi cyangwa se y'amatelefoni mato cyane. Turi kumwe na Techno Shop ibabwira iti serivisi zo kudekarara n'ahandi mwazikura usibye hano. Reka tushimire Jerison Binko, turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Kandi uzagaruke nubwo uzabasuye ikindi kihangano, tuguhaye ikaze kabisa. You are welcome kabisa naho ati urwacu. Murakoze cyane. Okay, hanyuma rero reka tugire gutya, kandi ndashimabwire ibyo tugiye gukomeza dufite.